Ntatinze, reka muhe umwanya atangire abasuhuze, anabiyibutsa, ubundi ahita abagezaho icyo Imana ishyize ku mutima we. Karibu umukozi w'Imana. Rero wageza ku bagukurikiye cyangwa se ku bakunzi bawe icyo Imana yashyize ku mutima wawe. Murakoze, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana nabane namwe. Twari tubakumbuye rwose. Ni njye wa mubyeyi Mama Pasi, amazina ya Byukusenge Angelique. Musanzwe rwose tugirana ibiganiro byiza ku badusharinga, ku badushyigikiye rwose muri uyu murimo. Imana ibaha umugisha. Nagira ngo mbabwire ngo amaboko y'Imana aracyari ku buzima bwacu. Nagira ngo mbabwire ngo imbaraga z'Imana ziracyahari. Ni kuri yacu no mujya munkurikiraho yitwa Ihumure ry'Imana TV. Imana iduhana umugisha. Kadusengane Imana, hanyuma dutangire mbagezeho icyo Imana yashyize ku mutima wanjye. Uri Data wa twese mwiza, turagushimye, turaguhimbaje, uri Umwami w'abami. Kera bakwiringiraga, niko umuririmbyi yaririmbye, aravuga ngo babaga mu mahoro. Tugufite nta wundi murengezi, tugufite nta wundi duhamagaye. Duhamagaye imbaraga zawe ngo zibane natwe muri ibi biganiro. Duhamagaye imbaraga zawe zikomeye kugira ngo uganze kandi utegeke. Wavuganye natwe kuzaturinda kandi tukaba amahoro masa, ubwugamo bw'abakwizeye, uragakinga k'iminsi. Unyemerere Mwuka Wera abane natwe kandi ijambo ryawe rigwire muri twebwe, bamarayika bawe batugote rwose. Unyemerere amatwi abyumva ntabyirengagize, ahubwo uduhe kugubwa neza muri iri jambo, ko namenye neza ko ijambo ryawe ari inkota ihiga igahinguranya. Ijambo ryawe rirarema, ijambo ryawe ribeshaho, ijambo ryawe rirazura. Hetopaya sinima. Ndasenze kugira ngo buri muntu wese, ayi Data wa twese mwiza udukurikiranye, akumve kandi ahembuke kubw'ijambo ryawe. Bakoze ni mu izina rya Yesu, amen, amen. Tudatinze, kadusomane ijambo. Mbere ya byose, umuririmbyi wa 21 mu ndirimbo z'agakiza yararirimbye ngo nimuze turebe imbere, dutegereze igitondo. Ndagira ngo nkubwire ngo wowe nkurikiranye, ngwino turebe imbere, dutegereze igitondo, twiringire Imana yacu kuko niyo izakora imirimo. Ntitwiringire abantu, ntitwiringire ibigirwamana, ntitwiringire abavuganye natwe bakadusezeranya ntibasohoze, ahubwo twiringire Imana yacu kugira ngo izakore imirimo. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Jambo ryawe Mwami ni ukuri ribasha kugira ibintu byigizayo, ribasha kugira ngo Mwami tubashe kubyuka mu gitondo. Hari abantu benshi baryamye mu bitaro, ariko kuba turi amahoro nushimwe. Ndagira ngo dusomanire ijambo riri mu gitabo cya Zaburi. Imana ihimbazwe. Tugiye gusomana ijambo riri mu gitabo cya Zaburi, ibice byaho 12, turahera ku murongo waho wa 6. Amen. Kadusomane mu izina rya Yesu. Haravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, none aha ndahaguruka, niko Uwiteka avuga, ndashyira mu mahoro uwo bacunira ingoni. Amen. Imana ishimwe. Bibiliya ivuze ngo iki? Bibiliya yavuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro ndetse kubwo gusuhuza umutima k'umukene. Haleluya. Imana iravuze ngo noneho ndahagurutse nje gushyira mu mahoro uwo bacuniraga ingoni. Imana ishimwe. Hari igihe twanyazwe ibikomeye, hari igihe wagiye unyagwa akazi, hari igihe wagiye unyagwa ubuzima. Haleluya. Hari igihe wagiye ubaho mu ntambara, ariko Bibiliya yavuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro papa, kubwo gusuhuza umutima k'umukene. Imana ishimwe. Twanyazwe. Haleluya. Wagiye unyagwa urubyaro, urubyaro rukakunanira. Imana ishimwe. Wagiye unyagwa iby'agaciro, wagiye unyagwa, haleluya, urushako, ariko Bibiliya iravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro. Imana ihimbazwe. Hari igihe wari uhagaze ukumva nta mahoro, nta byiringiro, ariko ijambo riravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro ndetse gusuhuza umutima k'umukene. Imana iravuze ngo noneho ndahagurutse nje gushyira mu mahoro uwo bacunira ingoni. Haleluya, haleluya. Twagiye tunyagwa, haleluya, tukagenda ariko ukabona biranze, inzira zose wagenzemo ushakisha ntibyemere. Haleluya. Urushaka ukubaka ukarwana ariko ntibikunde mu rushako, ariko Bibiliya iravuze ngo kuko wanyazwe igihe kirekire, Imana irahagurutse. Haleluya. Ije gushyira mu mahoro bagucuniraga ingoni. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Kubwo kunyagwa k'umunyabubabaro. Imana ishimwe cyane. Twagiye tunyagwa iby'agaciro. Mana ihimbazwe. Sinzi ibyo wanyazwe, ariko Bibiliya yavuze ngo kubwo kunyagwa Imana igiye guhaguruka ku bwawe mama, Imana igiye guhaguruka ku bwawe papa, kubera ko wanyazwe igihe kirekire. Haleluya, haleluya. Imana irahagurutse, yaritegereje, yumva kuniha kwawe, yumva gutaka kwawe, noneho irahagurutse. Imana ishimwe kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro ndetse no gusuhuza umutima k'umukene. Imana ishimwe cyane, wajya unyagwa. Haleluya, Imana ihimbazwe. Intebe yawe mu kazi bakayikunyaga. Haleluya, haleluya. Wajya unyagwa. Imana ishimwe. Wajya unyagwa kubyara, urabyara ariko biranga, murozi yarakugenjeje. Haleluya, haleluya. Arakurwanya, ariko igihe cy'Uwiteka kiravuze ngo none harahagurutse, aje gushyira mu mahoro uwo bacuniraga ingoni. Haleluya. Topaya siri widigide fo enestaya. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Imana ishimwe. Ijambo niko rivuze. Haleluya. Ntago rivuze ngo waranyazwe ni werekeze inzira y'abapfumu. Hoya, ntago rivuze ngo waranyazwe werekeze inzira yo mu byaha. Hari igihe utinda mu kigeragezo. Haleluya. Imana itakuretse, itanakuvuyeho, ahubwo ugatinzwamo. Haleluya. Na mwene so wakiguteretsemo, ugatinzwamo n'umurozi wagutindije muri icyo kigeragezo. Ariko Bibiliya iravuze ngo ntago werekeje ku mupfumu, ahubwo ijambo riravuze ngo kubwo kunyagwa. Haleluya, haleluya. K'umunyamubabaro, gusuhuza umutima k'umukene. Haleluya. Noneho Uwiteka arahagurutse, ahagurutse muri icyo kibazo wabonaga nta muntu wakigukuraho, ahagurutse muri izo ntambara wabonaga nta muntu wazigukiza, ahagurutse. Haleluya. Ahagurutse kukurwanirira, ahagurutse kugufata amaboko, ahagurutse kukuburanira imbago zawe. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ahagurutse kukuvuganira mu kazi ubwo wabonaga nta wakuvuganira. Haleluya, haleluya. Umuririmbyi yararirimbye ngo abiringiye abantu barabahemukira, ariko Uwiteka ngo ntago ajya ahemuka. Imana ishimwe. Haleluya. Ni ku muririmbyi yaririmbye aravuga ngo ntago ujya uhemuka. Haleluya. Nta nubwo ukoze isoni. Imana ntago ijya ikoza isoni. Imana ntago ijya iturekura. Imana ntago ijya iduhana, iturebera ku manywa na nijoro. Iravuze ngo noneho ndahagurutse. Hetopaya sinima heregide foera. Iravuze ngo ndahagurutse nje gushyira mu mahoro wabacuniraga ingoni. Amen, amen. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ihagurutse muri icyo kibazo wabonaga kitakunda. Imana ihagurutse muri divorce wabonaga nta wundi wakuburanira. Imana ishimwe. Imana ihagurutse. Haleluya. Ihagurukiye muri iryo deni wabonaga nta wakwishyurira, ukabona nta nzira. Imana irahagurutse. Imana ihagurutse mu rubyaro rwari rwakunaniye mama, ariko Uwiteka aravuze ngo ndahagurutse noneho nje gushyira mu mahoro. Imana ishimwe. Imana igira ibintu igushyirira mu mahoro kugira ngo abagusunaniraga inzara bamenye ko Uwiteka yahanyuze. Amen. Ijambo ryarambwiye ngo Yesu amenye ko uyu mwana w'umupfakazi amaze gupfa. Yesu ngo amaze uyu mupfakazi amaze kumenya ko Yesu ari buhanyure. Haleluya, haleluya. Yari arimo ataka cyane ngo bamusezereye, bamuhambiriye ibye byose, ariko haleluya, Yesu aravuga ngo uko byagenda kose ndakurengera. Hanyuma ngo bikoreye ikiriba bari mu mudugudu witwa Nayini, bahageze ngo Yesu arababona. Haleluya, haleluya. Imana yumvise gutaka k'uyu mupfakazi, irangije ishyira mu mahoro. Itumva gutaka kwe, bari kumujyana bakamushingura, hanyuma akajya ku karubanda, akajya kuzerera. Haleluya. Ariko idacurwa kibera ngo irahaguruka, arangije ngo akora ku kiriba abo bantu bari bakikoreye. Imana ishimwe cyane ngo barahagarara, bumvise imbaraga z'Imana. Ndagira ngo nkubwire ngo papa, imbaraga z'Imana zije ku buzima bwawe. Ndagira ngo nkubwire mama, imbaraga z'Imana zije ku buzima bwawe. Nagira ngo nkubwire we mukobwa we, imbaraga z'Imana zije ku buzima bwawe. Musore, imbaraga z'Imana ziraje. Haleluya, haleluya. Ngo imbaraga zayo zikora ku kiriba, ngo abari bakikoreye barahagarara. Sinzi igihe utindiye mu kigeragezo, ariko imbaraga z'Imana zigukoreho. Hetotistara fo. Izi mbaraga z'Imana iyo zihageze biramenyekana. Imbaraga z'Imana iyo zihageze, haleluya, zihindura ibyanze guhinduka, zibirindura igitare. Haleluya, igira ibintu icogoza ku buzima bwawe. Haleluya! Imana igira ibintu ishyira mu murongo, igira imisozi yimura ngo iyi misozi itabimenye yimure. Imana ishimwe. Imana igira ibintu ihagarika ku buzima bwawe, kuko ijambo riravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, gusuhuza umutima k'umukene. None aha ndahagurutse, ntabwo ivuze ejo. Imana ishimwe. Haleluya! Imana ntabwo ivuze ejo. Bibiliya iravuze ngo none aha ndahagurutse. Haleluya! Imana ihaguruke ku madeni, Imana ihaguruke mu rugendo wari ufite, Imana ihaguruke, haleluya, muri cyamunara, Imana ihaguruke, haleluya, muri urwo rushako, Imana ihaguruke, ihagurukire amaboko y'umurozi yagufashe. Haleluya, haleluya! Ihaguruke mu burwayi, ihaguruke aho uri mu bitaro. Imana ishimwe, kuko ijambo riravuze ngo noneho ndahaguruka. Amen. Ndashyira mu mahoro uwo bacuniraga ingoni. Imana irahagurutse kurwubaka mama. Hoya umva uko ijambo rivuze. Imana irahagurutse papa. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Imana irahagurutse mukobwa. Haleluya. Watinze ku gisuzuguriro bavuga ko utazashaka, ariko Bibiliya yavuze ngo noneho ndahagurutse. Amen. Nje gushyira mu mahoro uwo bacunira ingoni, nje gushyira mu mahoro uwo bafasheho ijambo, bagutinzeho, baguhaye iminsi, ariko ijambo riravuze ngo noneho ndahagurutse, nje gushyira mu mahoro. Haleluya, haleluya. Imana ishyire mu mahoro ibyari intambara iwawe. Imana ishyire mu mahoro. Haleluya, haleluya. Ibyo wabonaga nta nzira, ibyo wabonaga nta wagufasha, ibyo wabonaga nta wakwitaho, Imana ishyire mu mahoro. Amen. Imana ishimwe. Bibiliya niko iravuze ngo noneho, haleluya, kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene, noneho ndahagurutse. Imana ihaguruke kugira ngo abantu bari babonye ko utinze mu kibazo, amen, bamenye ko Uwiteka yahageze. Imana ishimwe. Imana ihaguruke, haleluya, ihaguruke mu rushako ababonaga ko utazarwubaka, haleluya, bakorwa n'isoni. Bibiliya niko yavuze, yaravuze ngo basubizwe inyuma bamware. Amen, amen. Abari bazi ko, Imana ishimwe, iyo diplome yawe itazabona akazi, Imana ihaguruke. Abari bazi ko, haleluya, Imana ishimwe, utazagira ijambo, Imana ihimbazwe, Uwiteka abereke ko ari we Mana ngo bimenyekane. Amen. Eliya yarasenze amagambo akomeye ngo ubwo yari i Karumeli, ngo abahanuzi ba Bali bose bamugose, ngo arararama areba mu ijuru, haravuga ngo Mana bimenyekane ko Uwiteka ari we Mana. Uwiteka wiringiye ahaguruke ku buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo mvugane nawe nkurikiye. Uwiteka ahaguruke muri icyo kibazo ubona abantu cyananiye. Haleluya. Ujya witabaza papa wakubyaye, ukitabaza nyoko wakubyaye, ariko ukabona biranze. Imana ishimwe. Ariko Bibiliya yavuze ngo tabaza Uwiteka, tabaza ndagutabara. Imana igutabare muri icyo kibazo, Imana igukure muri iryo deni, Imana igukure muri iyo cyamunara, Imana igukureho. Haleluya. Kuko ijambo ryavuze ngo noneho, amen, noneho ndahagurutse, ndashyira mu mahoro uwo bacunira ingoni. Imana ishimwe. Dutinze dutindijwemo n'abantu, ndagira ngo nkubwire ngo amen. Haleluya. Mwene dutinzwe mu kibazo, dutindijwemo n'abarokore twasenganye. Amen. Dutinze mu kibazo, dutindijwemo na karitsiye mbi twagiye duturamo, dutinze mu kibazo, tugitindijwemo n'abantu twavukanye, ariko ntitwagenda urugendo rumwe badukerereza mu nzira. Dutinze muri iki kibazo, haleluya, haleluya, tugitindijwemo. Imana ishimwe n'uwo waganirije ibyawe. Dutinze mu kibazo, tugitindijwemo. Imana ihimbazwe. Haleluya, haleluya. N'uwagubwiye ngo ndi uri inyuma, Imana ihimbazwe. Hanyuma igihe cyo kukuba inyuma ntumubone, wahindukiza amaso ukabona ntawe uhari. Amen. Dutinze mu kibazo tugitindijwemo na bene data twasangiye, twakoranye umurimo, Twaririmbanye, twahanuranye, haleluya, haleluya. Dutinzwe mu kibazo, tugitindijwemo n'abashumba, dutinzwe mu kibazo, tugitindijwemo n'abantu bagiye, haleluya, batata ibyawe, barangiza bakakuzengurutsa umusozi. Ariko Bibiliya iravuze ngo noneho ndahagurutse, haleluya, nje gushyira mu mahoro uwo bacuniraga ingoni. Amen. Mana ishimwe. Ndagira ngo tuvugane. Amen. Ndagira ngo dusengane Imana, ubwira Imana ngoma kubera kuvuganye nanjye kuhagurutse, ibyangenzaga byose ubyicaze, kubera kuvuganye nanjye kuhagurutse, ibyacaga intege byose ubica intege. Ndagira ngo mvugane nawe unkurikiye, ubwira Imana ngo kubera ko nakwiringiye nkagutegereza, haleluya, haleluya, noneho uhaguruke muri iki kibazo cyari kindembeje. Imana ishimwe. Ndagira ngo ubwire Imana, uyibwire ngo Mana, kubera ko nategereje urubyaro igihe kirekire bikanga, ariko kubera ko uhagurutse ume kubyara. Imana ishimwe. Ndagira ngo haleluya, Imana ihibazwe. Usenga ubwira Imana ngo kubera ko nari ntinze mu kigeragezo, Imana ishimwe, cyo kubura akazi abandi bakadepoza, nanjye nadepozamo nkataha bo bakabona akazi. Ubwira Imana ngo iyi diplome wampaye ntabwo ari iyo gushyira mu bubiko, ahubwo niyo kwicara ku ntebe y'akazi. Imana ishimwe. Ndagira ngo ubwire Imana ihaguruke, ihaguruke muri icyo kibazo kimaze igihe cyaragutinzeho, uri ku gisasiro, uri mu buriri. Haleluya, haleluya, Imana ihimbazwe. Ubwira Imana ngo Uwiteka we, kubera ko wambereye umwungeri, ntunkoze isoni cya gihe, noneho nuwongere uhaguruke undinde ko namwara. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ijambo riravuze ngo noneho ndahaguruka, ndashyira mu mahoro. Imana ishimwe. Imana imbabarire, inyemerere, igushyirire mu mahoro ibintu byose byari byarakwigizeho umugozi, ibintu byose wabonaga bitazemera, ibintu byose, haleluya, wageragezaga amahirwe yo gucuruza ariko abandi bagacuruza wowe ugatahiraho. Haleluya, Imana ishimwe. Ukagira igishoro kigakendera kandi abo mwatangiranye bagatera imbere. Ubwira Imana ngo noneho haguruka muri ubu bucuruzi, ugire icyo urema ugikomeze. Imana ishimwe. Ndagira ngo dusengane Imana, ubwire Imana ngo umutima wanjye wuzuye ibyiringiro zifite ubugingo kandi ifite umugabane mu ijuru. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo dusengane Imana, ubwire Imana ngo Mana, haleluya, nemeye yuko uri Imana igihaguruka, ugahaguruka ku manywa, ugahaguruka nijoro, abacuraguzi bacuragura, ugahaguruka. Imana ishimwe. Abandoga bahaguruka, ugahaguruka. Imana ishimwe. Abanteza amahembe bahaguruka, ugahaguruka. Bwira Uwiteka ngo haguruka muri uru rugamba, wongere ungwanire intambara. Amen. Imana itugirire neza cyane kandi Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya. Bibiliya yavuze ngo iki? Yaravuze ngo abazi Imana yabo abo bazakomera, ndetse nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Haleluya, haleluya. Imana igukoresha iby'ubutwari muri iyi minsi ya none, igukoresha iby'ubutwari aho abandi bananiwe, igukoresha iby'ubutwari aho abandi bari mu magambo, igukoresha iby'ubutwari aho abandi bari mu matiku, igukoresha iby'ubutwari, haleluya, aho abandi bicaye mu nama zo kunegurana. Imana ishimwe. Ubanyure muri humye, ubasuzugure, utambuke wemye. Haleluya. Kuko Bibiliya iravuze ngo abazi Imana yabo abo bazakomera, nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari. Amen, amen. Ndagira ngo nkubwire ngo witerwe ubwoba n'icyo kibazo uhagazemo, kuko Bibiliya iravuze ngo none aha ndahagurutse. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ndashyira mu mahoro uwo bacuniraga ingoni. Amen. Hari igihe baguha igihe bakavuga ngo noneho ntari bubyuke. Haleluya. Ariko kubera ko Imana yavuze ngo noneho ndahagurutse, bugaca bakakubona utambuka. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Hari igihe Imana ishimwe umurozi arara kuroga akavuga ngo mu gitondo noneho Bugaca byarangiye. Ariko Uwiteka kubera ko aba agufiteho umugambi muremure, akakurindira muri za ntambara, bugaca ukabyuka wemye, ibyo yatekinitse agakorwa n'isoni. Imana itugirire neza. Ndagira ngo nkubwire ngo ijambo riravuze ngo Imana ije gushyira mu mahoro wowe bacuniraga ingoni, we babonaga ko byarangiye, we babonaga ko ntacyo uzimarira. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Wajya gucuruza rata hanyuma bakaguhombya, ariko Imana iravuze ngo noneho ndahagurutse njya gushyira mu mahoro uwo bacunira ingoni. Imana itugirire neza kandi Imana ituganze. Haleluya, Imana ishimwe. Hari igihe rata utinda mu kigeragezo, abantu bakavuga ngo ntazakivamo, ariko umva uko ijambo rivuze, yavuze ngo noneho ndahagurutse nje gushyira mu mahoro. Hetotistara dide fo era. Imana iravuze ngo nje gushyira mu mahoro uwo bacuniraga ingoni. Imana igushyirire mu mahoro ibyo byose byakugeragezaga, kandi udusozi n'umusozi Imana ibyimure mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane. Hanyuma Imana ikugirire neza wowe udukurikiye, kuko Bibiliya iravuze ngo ije gushyira mu mahoro Uwiteka wowe bari bateze igihe, bakugenjeje iminsi bakabona ntibizakunda, bakugenjeje iminsi bakabona uriho igisuzuguro kitazarangira, intambara ziri iwawe nta handi zihora ni iwawe. Ariko Bibiliya yavuze ngo nje gushyira mu mahoro. Imana igushyirire mu mahoro mama, Imana igushyire mu mahoro papa, Imana ishyire mu mahoro ibyawe. Haleluya, haleluya. Bibiliya yavuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, gusuhuza umutima k'umukene, none aha ndahagurutse. Imana irahagurutse mu kibazo. Haleluya, haleluya. Imana ihagurutse mu kibazo cyawe wabonaga nta wundi wakigukuraho. Imana ihagurutse mu kibazo cyawe wabonaga urugamba ari urugamba. Imana ihagurutse mu kibazo cyawe wabonaga wowe nta nzira. Imana ihagurutse muri icyo kibazo ije gushyira mu mahoro. Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Mwakire neza ijambo ry'Imana, kadusengane Imana kubwira ijambo, kandi Imana ikomeze iganze ku buzima bwanyu. Mwebwe mudukurikira mudahwema kudukurikira, Imana y'amahoro ibahe umugisha. Uri data wa twese mwiza, turagushimiye ko wera kandi ukiranuka. Ijambo ryawe ni umunara muremure, kandi ijambo ryawe Mwami rijya rinesha kandi rikaganza imitima yacu. Twebwe iyo tubonye mu gitondo bukeye turavuga ngo nushimwe kuko bakoze iby'imbaraga nyinshi. Turagushimiye. Jambo riravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene. Mana twari dusuhuje imitima, twabonaga nta nzira, ariko ndasenze ngo umuntu wese wumvira ijambo ugira aho umukura n'aho umugeza, ugira aho umutereka mu izina rya Yesu. Bwami bwawe nibuze mu izina rya Yesu. Uzahora ku ngoma iteka ryose, ngoma yawe ntigihanguka. Witwa Imana rubasha, uragakinga k'iminsi, abakwiringiye bose uzatugirira neza. Urakoze, ni mu izina ryawe ryera mbisabye nizeye. Amen.